urukiko rwategetse yuko Felician Kabuga arekurwa. Seven yahuye n'abagize M23 hari ibyo baganiriye uko rwirukanye umusirikare wakubise umwavu ye na General Kaine Rugaba uyishyigikiye amunyi gacura bwenge police yarashe umugabo warukurikiranyweho gutemagura umugore we. Twongere tubasuhuze ndetse tubahe ikaze mwese mwabyutse mukurikira Bwiza TV ndetse ushobora kuba udukurikiye mu masaha y'ijoro. Reka tuguhe ikaze. Nitwa Niwe Wongiro David. Nanjye ni Freddy. Freddy? Yes. Hapo vipi? Fresh sana. Nanjye yeah. Nangiye kuvuga nk'abasani. Ngo Freddy yo. Ya, ngango kutuje mu kiganiro isanzwe cyo kuri uyu munsi wa kabiri turi ku itariki ya 8 z'ukwezi kwa 8. Ni 8/8. Ibihumbi 2023. Buriya ntureba. Kubera ibintu by'ubuhanga ni iki n'ubusesenguzi. Uba ugiye kugusacinga wasanga 8 tariki 8 z'ukwa 8. Ari cy'abafilozofe baba barabivuzeho. Iyo bihuriranye bafite ukuntu babigarukaho bakavuga ngo filozofe kanaka yaravuze ngo ariko buriya abafilozofe bose urabemera. Hari amateoriya. Hari amateoriya ushobora kumva. Kumva nubwo wayishidikanyaho ariko ifite ishingiro. Mese nk'ubu niba hari nk'abafilozofe bavuga bati byanze bikunze niyo batemera Imana wenda bakavuga ngo ntabwo bemera Imana bakavuga ngo nubwo tutemera Imana hari impamvu hari uko byagenze kugira ngo umuntu abeho uko byagenze kugira ngo umuntu abeho hari uko byagenze hari fenomene runaka bo bavuga byandi byo kunganya hari inzira byaciyemo ariko nese mu buryo muri filozofike subizi ko bavuga ngo twakomotse nyine ku nguge mu byo bita sinzi mani evolution kuko umuntu agenda yigira ariko uribuka ko hari n'abandi bavuga yuko nk'ukuntu isi yabayeho ibintu by'ama big bang ngo habayeho ngo guturika ituruka ridasanzwe abasaba filozofi bagiye babi ariko ku rundi ruhande wenda bafite imyumvire yabo bafite indi bitekerezo ariko nanone abenshi ku ino si dutuyemo si abakristo ya ni abakristo urumva niyo bije ku bakristo bemera ko hoho ari mu buryo buri biblike cyangwa buri evangelike kubera ko isi yaremye Imana yaremye ijuru n'isi irema n'umuntu ubwo mushyiraho ngo yamuremye imukunze yangangu ubwo twatirimo tugaruka ku bijyanye n'imitekerereze y'abafilozofe imwe n'imwe ishobora kutavugwaho rumwe niyo mpamvu nari nkoze ngo yose urayemera ya tuje mu kiganiro isanzwe cyo kuri uyu munsi turiwuze kubwira yuko urukiko rwategetse yuko Felician Kabuga arekurwa ndetse turibuze kujya muri Uganda aho Museveni yahuye n'abagize M23 hari ibyo baganiriye uyu munsi nibyo tugiye kugarukaho ku yandi makuru Fred bimeze bite turi bugaruke ku bijyanye n'uko urukiko rwirukanye umusirikare wakubise umwavoka ngo yaramucapye kabisa aramucapye urukiko ruravuga ruti nawe turakugira gute turagukata hanyuma twongere twigire hano mu nkuru zo mu mahanga n'ubundi Vietnam abantu 8 bishwe n'imyuzure n'inkango hanyuma andi makuru ku yandi makuru n'ubundi turibuze kureba kuri Uhuru Kenyatta ugenzwa n'ikibazo cya M23 yaganiriye na General Kaine Rugaba uyishyigikiye urumva yabonashyigikiye M23 reka tuganire turebe uko bigenda uko byifashe turebe donido ya ngaye nguko n'ayo makuru tugiye kugarukaho reka inaha mu Rwanda duhere hano i Rubavu hari Rubavu ngo umukozi ushinzwe irangamimerere yatawe muri yombi akekwaho uruhare mu kugurisha ubutaka bw'akarere urumva aba ati ubu ngubu rero nanjye nabushyira ku isoko nkakura mayanjye akaba rero yatawe muri yombi
urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha mu Rwanda RIB rwatangaje ko rwafunze umukozi ushinzwe irangamimerere harya utari wava irubava hasi ho nubundi havugwa umupira we wagize gutya ngo agashinjwa ubujura PR ubwo ni public relations Naturuze kuyigarukaho reka tubanze duhere kuri iyi ngiyi n'ubundi ngaho urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB rwateye muri yombi umukozi ushinzwe irangamimerere n'inyandiko mpamo uzwi ku izina rya etat civil bandi twita ba etat civil ni mu murenge wa Kanama mu karere ka Rubavu rumukurikiranyeho ibyaha yakoze mu mwaka 2016 uyu mugore w'imyaka 36 akurikiranyweho icyaha cyo gukoresha ububasha ahabwa n'itegeko mu nyungu ze bwite no guhimba inyandiko cyangwa gukoresha inyandiko mpimbano ibi nibyo byaha akurikiranyweho ni ibyaha bikekwa ko yakoze tariki ya 26 Kamena 2016 ubwo yari noteri w'umurenge wa Rugerero akaba yarakoze inyandiko mpimbano igaragaza ko uwitwa Ndarigoroje Auguste afite ubasha bwo kugurisha umutungo utimukanwa ariwo ubutaka bw'akarere ka Rubavu bwari bwaratijwe ikigo cyahakoreraga ukekwa yafatiwe mu karere ka Rubavu mu murenge wa Kanama akaba afungiye kuri station ya RIB ya Gisenyi mu gihe dosiye iri gutunganywa ngo yoherezwe mu bushinjacyaha Ndarigoroje Auguste w'imyaka 53 we yatawe muri yombi kuwa 10 Gicurasi ubwo ni mu kwezi kwa gatanu 2023 nibwo yatawe muri yombi akurikiranyweho ibyaha birimo guhimba guhindura inyandiko cyangwa gukoresha inyandiko mpimbano guhabwa ku bw'uburiganya cyangwa gukora no gukoresha inyandiko mpimbano n'impapuro bitangwa n'inzego za leta no kwiha ububasha ku mirimo itari iyawe no kwambara umwambaro utagenewe ugamije kuyobya rubanda ahanga ngo Ndarigoroje we urukiko rwisumbuye rwa Rubavu rwemeje ko afungwa byagateganya iminsi 30 mu gihe iperereza ryari rigikomeje muri iryo perereza nibwo uw'imbabazi yatawe muri yombi akurikiranyweho ibyo byaha nk'icyaha cyo gukoresha ububasha uhabwa n'itegeko mu nyungu bwite gihanwa n'ingingo ya 15 y'itegeko ryerekeye ruswa biteganya ko uwagihamijwe n'urukikanishwa igifungo kitari munsi y'imyaka 7 ariko kitarenze imyaka 10 n'amafaranga y'u Rwanda atari munsi ya miliyoni 5 ariko atarenze miliyoni 10 z'amanyarwanda icyaha cyo guhimba inyandiko mpimbano cyangwa gukoresha inyandiko mpimbano uwagihamijwe n'urukikanishwa igifungo kitari munsi y'imyaka 5 ariko kitarenze 7 n'amafaranga y'u Rwanda atari munsi ya miliyoni 3 ariko atarenga miliyoni 5 cyangwa kimwe gusa muri ibyo bihano urumva ngayo nguko nyine yaravuze ati none busa butaka n'ubundi nta nyirabwo bufite kandi ninge buri mu maboko reka mbwigurishize avuga ati ku ruhande rw'akabona ati reka ncane ku maso ndashapo atazi ko biri buze kugira gute kumukorera amabara ubwo kano karere ka Rubavu na karere kagiye kavugwamo ibintu byinshi cyane bigiye bitandukanye naho handi havuzwe ngo habaye ibiza ngo meya wa karere ngo ntibamumenyesha ngo inguru ngayumva mu gitondo nk'abandi bose biza no kumubwiramo kugira gute kuva mu mirimo kwerekwa umuryango cyangwa se kweguzwa kweguzwa reka nanone n'uwundi tukiri mu karere ka Rubavu ariko hano libu ngo yibukije abaturarwanda bose kitazihanganira uwo ari we wese ukora ibyaha nk'ibi birimo icyo gukoresha ububasha uhabwa n'itegeko mu nyungu bwite ndetse ukanakoresha inyandiko mpimbano ibi ni ibyaha impamvu tubigarukaho no kugira ngo abantu ubundi kwigisha ni uguhozaho buriya ntureba kuvuga ngo wenda ngo libu yabivuze ejo yabyihoreye yashaciyeho igihe ngo kubera ko yabivuze oya buriya kwigisha ni uguhozaho utabyumvise ejo arabyumva kubyumva so rero niyo mpamvu cyane cyane ibi bintu byo gukoresha impapuro inyandiko mpimbano ni ibintu usanga bikunda gukoreshwa n'abantu n'ubundi twakwita ko bari intellectuel bajijutse kuko urumva nibo baba bazi ibyo bari gukora kandi akenshi uzarebe n'abantu bakora ibyaha abenshi baba bazi n'icyo amategeko n'ubundi nka bya bindi kwica ikintu kizi ukigambire nkana babyita nkana ubwo rero iyo cyane cyane nk'aba bantu baba babikoze babizi buriya itegeko hari ukuntu riba rikwiye gukazwa mugani kuko buriya urakabona umuntu yakoze ikintu atakigambiriye atakizi
sibyo wenda aho ngaho nge nubwo buriya ngo nta muntu witwaza katazi itegeko waba urizi cyangwa utarizi buriya ngo riraguhana yariraguhana ntabwo ubyireguza ntabwo ubyireguza wese wa mugani hari nk'umuntu uzajya wumva nka za nkuru za babagabo cyangwa se abagore cyangwa abantu runaka yishundi akuvuga ngo ntabwo narinze yuko ari cyaha kwica umuntu ahubwo ntabwo yarazi ko ari cyaha tujyane kuri iyo nkuru noneho nubundi tukiri mu karere ka Rubavu ngo umukozi wa karere ka Rubavu akurikiramo kwiba umunyamahanga agize gutya abara amucomoya akantu ariko birabababaje cyane umukozi mu karere uhembwa uhemberwa n'igihe babona na za giti nubwo na sosiyete ariko rero nanone reka nkubwire hari ibintu buriya ubudakwiye gukora sibyo impamvu ubudakwiye kubikora ibaze wenda reka tuze niba utarana yonasa nkureba nayiguhaye urahita uyibona ariko nanone ntabwo twavuga yuko ikintu cyo kwiba noneho ukora muri institution runaka inaguhemba urumva ntabwo icyo kintu rwose ngiye numva ndimo kugikurura ngo nkishyire muri mind yanjye ariko bo n'ubundi twari tukiri hano mu karere ka Rubavu reka dukomerezeho tumve ukuntu bimeze ku by'uyu mukozi n'ubundi umukozi mu karere ka Rubavu ndabona netiwaka kwanga reka wenda nyivugeho aho ngaha rero amakuru avuga yuko umukozi w'akarere ka Rubavu ukora mu ishami rishinzwe guhuza akarere n'itangazamakuru n'imenyekanisha bikorwa yafashwe akurikiranyweho kwiba kamera y'umunyamahanga wari witabiriye irushanwa Iron Man ryabereye mu kunyengero z'ikiyaga cya Kivu kuwa gatandatu tariki ya gatanu ubwo ni muri weekend ishize Kanama 2023 nibwo irushanwa rya Iron Man 70 n'ibice bitatu ririmo gusiganwa mu koga ku magare no ku maguru ryabereye mu karere ka Rubavu ku nshuro ya kabiri ryegukanywe na Ishimwe Heritiye aba umunyarwanda uritwaye bwa mbere ubwo irushanwa ryasozwaga hatanwaga ibihembo ikinyamakuru cyamenye amwe mu makuru y'abanyamahanga bayitabiriye ko yabuze kamera hanyuma hano mu iperereza ryakozwe n'urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB rwemereye umunyamakuru ko itariki ya gatandatu Kanama 2023 rwafashe umukozi w'akarere ka Rubavu rumukurikiranyeho icyaha cy'ubujura kwiba kamera kuri ubu afungiye kuri sitasiyo ya RIB ya Gisenyi mu gihe dosiye iri gutunganywa ngo yoherezwe mu bushinjacyaha RIB bivuga ko uwo musore yafatiwe mu karere ka Rubavu umurenge wa Rugerero akagari ka Gisa mu mudugudu wa Swemu umwe mu bantu bari aho watanze amakuru avuga ko uyu musore yitwaje umwana afite wo kubasha kujya ahantu hose naho ibihembo byari biri gutangirwa maze ahakoresha kwiba ati uyu musore yitwaje umwana we kuko yari yemerewe kujya hose acunga nyiri kamera mu jisho bahugiye mu gutanga igikombe aba ateruye kamera ayihisha mu gikapu nkaho ariye abamubonye bagize ngo ateruye kamera ye kugeza igihe uwo mushyitsi atakiye inzego zahise zibijyamo twese turabazwa hanyuma tuza kumva ngo ukora mu karere niwe wafashwe gusa yarisebeje asebya n'abanyarubavu kwiba umushyitsi ni igisebo gusa ku rundi ruhande turashimira RIB n'inzego zacu ko yahise afatwa umushyitsi agasubizwa kamera ye icyaha cyo kwiba gihanwa n'ingingo y'ijana 166 y'itegeko nimero 68 2018 ryo kuwa 30 Kanama 2018 riteganya ibyaha n'ibihano byabyo muri rusange uhamijwe n'iki cyaha ahabwa igifungo kitari munsi y'umwaka umwe ariko kitarenze imyaka ibiri n'amafaranga y'u Rwanda atari munsi ya miliyoni imwe ariko atarenze miliyoni ebyiri imirimo y'inyungu rusange mu gihe cy'amezi atandatu cyangwa kimwe gusa muri ibyo bihano iki gihano cyikuba kabiri iyo byakozwe n'umukozi wa leta
yishingikirije imirimo ye cyangwa umuntu ushinzwe imirimo iyo ari yo yose ifitiye abaturage akamaro cyangwa se iyo byakozwe nijoro. Urumva hangaha ni umukozi we ikihano cye kizikuba kabiri. Nabyo si twabivugaho wenda nyine. Reka tubivugeho David. Reka tubivugeho. Igisambo ko cyatawe muri mese. Reka tubivugeho. Kimwe nuko biracyari nabyo mwiperereza. Noneho iki aho ngaho ndi wayishizemo. Uzangaho. Uzangaho ikintu nashakaga kugarukaho. Hari ukuntu. Kuki hari gihe bafata nk'umuntu sibyo akiyemerera nk'icyaha yarangiza bagahita bavuga ngo arakekwaho kandi yabyemeye wenda ntabwo mbivugiye wenda kuri uyu gusa uyu nguyu ikigaragara ni uko ibizibiti byaje kugaragara yuko yari mu gikapu akanayisubiza ariko ndibaza wenda tutagendeye no kuri ino nkuru iyo umuntu yemeye icyaha ubwe akavuga ati ni ngewe abagikurikiranwa cyangwa arakurikiranwa n'ubundi kuko yakoze icyaha oya ndavuga nko muri dosiye nk'uko twandika wenda mu itangazamakuru ukumva ngo ntabwo biracyari mu iperereza ya biracyari mu iperereza ariko nanone izi impamvu aho nakwibaza nka nisubiza kubera ko abakiri mu urukiko nirwo rwemerewe kuba rugira ngo rwahamye umuntu icyaha mu buryo ntegayezwa akaba ari bwo umuntu avuga yuko ya hamwe n'icyaha cyangwa se ashinjwa ibi cyangwa ni imvugo nyinshi zishobora gukoreshwa mu gihe urukiko rushobora kuba rwo rwamamije icyo cyaha uyu rero icyo twavugaho ni uko icya mbere cyo ni umukozi wa leta ikigaragara kigomba kwikuba kabiri yibye kamera ubwo ni ubujura mbese ikigo akorera acyambitse isura mbi si leta si n'umukozi wa leta ni ariko urumva w'akarere ubwo ni ukuvuga ngo akarere ni leta n'ubundi akambitse isura mbi kandi ariwe umenye yuko buriya PR mu byo ashinzwe ashinzwe guhuza cyangwa se kugaragaza isura nziza y'ikigo agira gute akorera wasanga yari yarabuze uburyo cyajya gufata amashusho cyangwa amafoto y'ibera hariya mu karere ka Rubavu yarabwiye akarere ngo kamugurire kamera akabona ntibiri kuva hanyuma se agakora avuga ati reka nzayibe noneho izo zaba ziturutse he gusa wenda twajyaga dukunda kubibona wenda abantu bakavuga bati wenda itangazamakuru rirakennye ubwo wenda ku muntu urumva ujya kuba PR ariko ufitemo ibyo ari byose ugiye buriya nko gukurikirana n'urugero ushobora gusanga yarabayeho nk'umunyamakuru kuko buriya kugira ngo uba waraciye mu itangazamakuru uko byagenda kose wenda tuba tuzi yuko wenda mu bitangazamakuru cyangwa mu murongo w'itangazamakuru mu bigo bigari cyangwa se mu bigo by'itangazamakuru ariho ushobora gusanga abantu benshi bavuga bati wenda ibigo birakennye runaka kubera ko nta minisiteri ishinzwe itangazamakuru ihari wenda bakavuga n'abantu ntibanze no kuza kwamamaza hano kuri bwisa kubataza n'ibikora none si uyu ko yakoreraga akarere nabyo tuvuge ko yari akennye wenda mu rwego kandi niyo wakena ntabwo wajya kugira gute ntabwo wajya mu bujura so twavuga rero tuti ntabwo ari sawa rwose PR niba icyaha kizaguhama bigaragara ko cyaguhamye uzaba usebeje akarere nawe ubwawe ugize gute wisebeje reka tujye mu karere ka Kamonyi Kamonyi gacurabwenge polisi yarashe umugabo wari ukurikiranyweho gutemagura umugore we akaba ari inkuru yo muri kino gitondo aho umugabo Badege Edouard wari ukurikiranyweho gutemagura umugore we yarashwe na polisi mu rukerera rw'uyu wa kabiri tariki ya 8 Kanama 2023 ubwo yari agiye kwerekana intwaro yakoresheje atema umugore we abaturage bavuga ko kuraswa k'uyu Badege byabahaye kuruhuka kuko bahoranaga ubwoba bw'uko yabagirira nabi niyo nshuti Marte umuturage mu mudugudu wa Ryabitana akagari ka Gihinga mu murenge wa Gacurabwenge ko mu karere ka Kamonyi yabwiye inyamakuru dukesha inkuru ko umubyeyi watemwe na Badege ari mushiki we bavukana avuga ko nyiramukunzi Claudine ari we watemwe hakoreshejwe imihoro yatyajwe kuri Poncesse ati yamutemye umutwe amuteka amaboko yombi amutema amaboko yombi aracagagura
kumwe ya yaragucagaguye cyane kw'iburyo kurimo imihoro igeze kuri 6 ukundi nako atemaguramo imihoro 3 umutwe nawo arawutema akuraho ugutwi urumva ni ibintu bikorwa by'ubunyamaswa avuga ko nyiramukunzi Claudine ariwe watemwe akomeza avuga ko uyu muramu we yari umugabo wananiranye ko no gutabwa no gutabarwa kwa mushikiwe nubwo yari habi byatewe n'akana gato kabo kavugije induru gatabariza mama abantu batabara bwangu ajyanwa kwa muganga Remera Rukoma barananirwa birangira ajyanwe ibutare nabwo biranga bamujyana sehashika abaturage bamwe bakiriye urupfu rwa badege nko kwiruhutsa kuko bavuga ko bahoranaga ubwoba ko nabo azabamara bitewe n'imyitwarire ye mibi yamurangaga bavuga kandi ko uyu badege yari yarafungiwe ibyaha bya genocide yakorewe abatutsi akarangiza ibihano ariko imyitwarire ye ikamunanira kubana n'abandi yasanze nyine byaranze mukantagengwa Alphonsine umwe mu baturage wari aho inzego z'umutekano zaganirije abaturage nyuma y'iraswa rya badege Edouard avuga ko mu butumwa bahawe na polisi n'izindi nzego basabye gukumira icyaha batangira amakuru ku gihe avuga kandi ko uru rupfu nta kibazo barufiteho ngo kuko wamenye amaraso nta kindi babona akwiye niko bivugira ubwo mbese uyu mugabo yari yarabaye nk'uwo twakwita ngo ni Sarigoma ahangaha rero ahangaha nk'urugero bageze bati urupfu rwe nta kibazo turufiteho kuko umuntu wishe undi se ubundi wowe yakwakira wowe wakwakira urupfu rwe gute usibye ko nawe agomba kwishwa none se niba yari acitse kandi afite icyaha byagenda bite ntabwo tubifashe nabi nta n'ikibazo tubifiteho biduhaye isomo ko umuntu wese akwiye gutinya kumena amaraso ya mugenzi we no gukora icyaha hano ni ibigaragara ko abaturage bari barabuzingira ngo ko bamukira hari ukuntu umuntu agenda akigarurira nka santire yose akora nk'ibikorwa by'urugomo ugasanga abantu baramutinya yabaye igika babaye ibikangi kubera uwo muntu umwe ubwo rero urumva niba yaragiyaga urumva kandi n'ibyaha byinshi yashinjwaga urumva niba yari yarafunzwe akava yatagorowe atagororotse urumva yari yararangije igihano agaruka nyine mu kirangije ubwo yaje n'ubundi asa nk'ukirangije ariko muri we afite ibi ubwo yazanye wenda kamere aravuga ati ntabwo ni bya bindi byo kuvuga ngo umuntu ashobora kujyanwa akagororwa ariko akavayo agaragaza wenda ko yagororotse ariko muri make muri we atagize gute atagororotse ahangaha rero uyu mugabo akaba yari afite abana batatu umugore we yatemye akaba akiri mu bitaro nyine akaba agihumeka aha nangaye nguko nyine akaba nyine ngo yari agiye kwerekana ibikoresho birimo imipanga ibiri yavugaga ko yatemesheje umugore we hanyuma bageze hafi yaho yamutemeye ariruka bamusabye guhagarara aranga barasa mu kirere yanga guhagarara afatwa icyemezo cya nyuma cyo kumurasa ahita ahasiga ubuzima akomeza avuga ko uyu badege Edouard agitema umugore we akabona abantu batabaye yahise yiruka aracika nyuma aza kwishyikiriza polisi ya Muhanga ariyo yamwohereje Kamonyi gashura bwenge aho yakoreye icyaha yari yaranahamijwe n'ibyaha bya genocide mbere y'uko n'igihano cyari cyararangiye ni ukuvuga ngo ntabwo yanyuzwe n'ibyaha yarakoze kera ashaka kongera kuza kugaruka niba yarirumbiye iyo mihoro yari yarahishe cyangwa se yari yaracyaje kuri ponsezi niyo yashakaga kugira ngo akoreshe n'ubundi yihekura yica abantu urumva ubwo niba yaranahereye no kuri uwo ashakaga no kugira gute no kugwe ntiwamenya ari no kongera n'abandi reka tujye ku rubanza rwa Felicien Kabuga aho urukiko rwategetse yuko Kabuga arekurwa ni nyuma y'uko mu minsi yashize inkuru ze zagarukagwaho cyane bijyanye n'uko yari afite ikibazo cy'uburwayi bavuga yuko atashobora kuburana
hasabwa yuko yarekurwa ni iyo nkuru rero nayo reka tuyigeho mbere yuko tujya ku mutwe wa M23 ndetse na Uganda Kabuga yarabaye Kabuga muri ino minsi no gihe cyashize ariko ubu ntago ngiye nari nzi yuko urukiko rushobora gukora bino bintu hanyuma hano abacamanza bo mu rukiko rw'ubujurire rwa Loni bategetse ko Felician Kabuga ukekwaho kugira uruhare muri genocide yakorewe abatutsi mu gihumbi 1994 arekurwa ndetse urubanza rwe rugahagarikwa kugeza igihe kitazwi n'umwanzuro wafashwe ejo kuwa mbere tariki ya 7 Kanama 2023 uyu mwanzuro uvuga ko urubanza rwa Kabuga wari waratangiye kuburanishwa irahe rutagishojwe muri Kamena uyu mwaka nibwo umucamanza abacamanza bo mu rugereko rw'umuryango w'abibumbye rwasigariye ruca imanza zasizwe n'urwari urukiko mpuzamahanga mpanabyaha rwashyiriye u Rwanda rwari Arusha muri Tanzania cyangwa se urwo bita IRRMCT banzuye ko Kabuga adashobora kuburanishwa kubera uburwayi bwo kwibagirwa cyane icyo gihe cyakora bari banzuye ko aha hakwiye kubaho ubundi buryo bwo kumuburanisha mbere yuko abacamanza bo mu rukiko rw'ubujurire banga ubwo buryo bundi abacamanza kuwa mbere batangaje ko ruriya rugereko rwa Loni rwakoze amakosa yo mu mategeko ubwo rwagenaga ko Kabuga akwiye kuburanishwa mu bundi buryo bworoheje nyamara ruzi uko ubuzima bwe bumeze rwavuze ko mu makosa bakoze harimo kuba aba barahisemo gusubiza uru rubanza imbere y'iburanisha nyamara bari bafite amabwiriza yo guhagarika iburanisha mu gihe kitazwi kubera ko Kabuga adafite ubushobozi bwo kuburana umwanzuro bari abacamanza bafashe kuwa mbere uvuga ko urugereko rw'ubujurire rwatangaje ko gusuzuma mu buryo bwihuse ikibazo cy'ifungwa n'ifungurwa ry'agateganyo rya Kabuga uru rukiko rwabategetse gusuzuma vuba na bwangu igihe Kabuga agomba kurekurirwa abacamanza bavuze ko icyemezo cyabo gishobora kubabaza abacitse ku icumu rya genocide yakorewe abatutsi bategereje igihe kirekire ko ubutabera bwatangwa gusa bashimangira ko ubutabera bukwiye gutangwa ariko habayeho imanza ziboneye kandi hubahirizwa uburenganzira bw'uregwa Kabuga w'imyaka 47 y'amavuko yafatiwe mu gace ka Asnières-sur-Seine mu Bufaransa hafi y'i Paris rwagati ku itariki ya 16 Gicurasi 2022 byari nyuma y'imyaka 25 ashakishwa n'ubutabera mpuzamahanga mu byaha amaze igihe akurikiranyweho harimo kuba umwe mu bashinze radio televiziyo RTM yagize uruhare rukomeye mu kubiba amacakubiri yaganishije kuri genocide yakorewe abatutsi Kabuga ahakana ibyo aregwa akavuga ko ari ibinyoma yangaye nguko nyine ngaye nguko ibya Kabuga ngo nuko zareba ibikurikiyeho ariko ibi bintu byose David njye mbabona harimo agakino ka bariya bacamanza n'abazungu muri rusange kuko ibaze buriya iyo banashyiramo imbaraga mu kumushakisha na mbere y'iriya myaka ntekereza ko baba baramubonye ariko kuba iyi myaka barari ntekereza ko ari nko kurindira kugira ngo ari nk'agakino bakinnye kugira ngo azasaze namara gusaza bagaragaze ko atashoboye noneho urubanza rwe rupfundikirwe ataburanishejwe ya ibi byose nibyo abantu bashobora kuba batekereza na byo biranashoboka kuko urumva imyaka 25 yose yari ishize ashakishwa ni myinshi cyane no mu gihe abonekeye nta butabera butanzwe ibyo rero bigatuma umuntu yakwibaza nyine ibyo bintu byose
kuko ari mu bantu n'ubundi bagiye bashinjwa ibyaha bitandukanye byagiye biganisha bishingiye kuri genocide yakorewe abatutsi kuko hano iyi radio RTLM niyo yari wakwita ko yari radio rutwitsi yabibye amacakubiri ayo macakubiri yatumye abatutsi benshi barenga miliyoni bicwa mu Rwanda mu 1994 kandi we muri uku kuburana yagiye agira gute abihakana kandi binavugwa ko cyangwa se ikindi kintu avugwaho ni ukuba yaragize uruhare mu kugira gute mu kwinjiza iriya mihoro yakoreshejwe cyangwa se yakoreshejwe mu kwica abatutsi so ngibyo rero ibyaki byakabuga urubanza rwe rwa iburanisha rya urukiko rwategetse ko arekurwa katujye mu yandi makuru muri Uganda Museveni yaganiriye na Kenyatta n'abayobozi bakuru ba M23 nimwe mu nguru yagarutswe cyane nyuma yuko mu burasirazuba bwa Repubulika iharanira demokarasi ya Kongo umwuka ukomeje kuba mubi ndetse kuva M23 yatangira kugaba ibitero cyangwa se yakigarura umujyi wabonagana uyu munsi wa none bisa naho ibintu byose byahindutse muri Kongo ndetse na Tshisekedi akavuga ati nta biganiro dukeneye hagati natwe n'umutwe wa M23 uyu munsi rero cyase ku munsi w'ejo Museveni na Kenyatta baganiriye n'abayobozi bakuru ba M23 Perezida Yoweri Kaguta Museveni wa Uganda na Uhuru Kenyatta wahoze ayobora Kenya bagiranye ibiganiro n'abayobozi bakuru b'umutwe wa M23. Ni ibiganiro byabereye i Kampala muri Uganda kuri uyu wa mbere tariki ya 7 Kanama 2023. Uhuru Kenyatta usanzwe ari umuhuza mu bibazo bya Repubulika iharanira demokarasi ya Kongo ari i Kampala kuva ku wa gatandatu w'icyumweru gishize akigera muri Uganda we na Perezida Yoweri Kaguta Museveni baganiriye kuri Repubulika iharanira demokarasi ya Kongo mbere yuko kuri uyu wa mbere bahurira mu nama yigaga ku bibazo bya Kongo Kinshasa. Museveni mu butumwa yanyujije ku rubuga rwe rwa Twitter cyangwa X yavuze ko inama yo kuri uyu wa mbere we na Kenyatta bayoboye yigaga ku rugendo rw'amahoro muri Repubulika iharanira demokarasi ya Kongo muri iyi nama yabereye muri Presidence ya Uganda Entebbe Museveni na Kenyatta bagejweho n'abafatanyabikorwa raporo yaho urugendo rwo gukemura ibibazo byo mu burasirazuba bwa Repubulika iharanira demokarasi ya Kongo bugeze amakuru avuga ko mu bitabiriye iriya nama harimo n'abayobozi b'umutwe wa M23 aba barimo Perezida w'uriya mutwe Bertrand Bisimwa umuvugizi muri wayo mu bya politiki Laurence Kanyuka Colonel Castro Mberabagabo ukuriye ubutasi cyo kimwe na Benjamin Mbonima usanzwe ari umunyamabanga nshingwabikorwa wa M23 kugeza ubu ibyavugiwe muri iyi nama ntibiramenyekana. Inama cyakora yabaye mu gihe inshuro nyinshi Museveni yakunze gusaba ubutegetsi bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo kujya mu biganiro na M23 nk'imwe mu nzira rukumbi iganisha ku gukemura amakimbirane amaze hafi imyaka irenga ibirari hagati ya y'impande zombi ya Kongo ndetse n'umutwe wa M23. Museveni yongeye gushimangira ko Kinshasa igomba kujya mu biganiro na M23 ubwo mu minsi ishize yaganiraga na Perezida wa Komisiyo y'Umuryango wa Afurika yunze ubumwe Moussa Faki Mahama yari yakiriye i Kampala. Icyo gihe yagaragaje ko impamvu leta ya Kongo ikwiye kujya mu biganiro n'uriya mutwe ari uko utayisaba ibintu bigoye ni nabyo no mu minsi yashize ya yongeye kugaruka muri iyi weekend n'umuri ishize M23 ku ruhande rwayo imaze igisaba leta ya Kongo ko bajya mu biganiro ibyo Perezida Felix Antoine Tshisekedi n'ubutegetsi bwe badakozwe bavuga ati oya inshuro nyinshi Kongo yavuze ko idashobora kujya mu biganiro n'uriya mutwe yituwe iterabwoba gusa ari nubwo yagiye ihindura imvugo ikavuga ko kuganira nawo byashingira ku kuba wabanza guhagarika imirwano ndetse ukanava mu duce dutandukanye wigaruriye kuva mu Kuboza umwaka ushize M23 yashyikirije ingabo za EAC ziri muri Repubulika iharanira demokarasi ya Kongo tumwe mu duce tw'intara ya Kivu y'Amajyaruguru yagenzuraga ndetse hashize amezi menshi uyu mutwe wa FARDC barahagaritse imirwano kubwa General Sultan Makenga ukuriye igisirikare cya M23 uyu mutwe wubahirije ibyo wasabwaga wasabwe gukora byose gusa leta ya Kongo irawutenguha
namwe mu magambo yavuzwe na Sultan Makenga uyu musirikare mu minsi ishize yatangaje ko leta ya Kinshasa ikomeje gushyira imbere intambara ashimangira ko nibaramuka bashorweho intambara biteguye kuyirwana Makenga yavuze kandi ko mu gihe cyose Kongo Kinshasa itazemerera M23 ko baganira uyu mutwe nawo utazigera na rimwe urebwa na gahunda yo guhuriza hamwe abarwanyi bawo kubambura intwaro ndetse no kubasubiza mu buzima busanzwe wakomeza none kuri inkuru ya Uhuru Kenyatta ahongo yaganiriye na General Kayini Rugaba ahanini ujye ugaragara nkaho ashyigikiye M23 nabyo ni indi nkuru hanyuma hano Uhuru Kenyatta n'ubundi uri mu ruzindiko muri Uganda ashaka igisubizo cy'ibibazo bya M23 nk'umuhuza w'abanyekongo washyizweho na karere yahuye n'umuhungu wa President Yoweri Museveni akaba n'umujyanama we mu bikorwa byihariye bya gisirikare General Muhozi Kayini Rugaba asanzwe ashyigikira uyu mutwe witwaje intwaro uyu munyapolitike wabaye perezida wa Kenya yageze muri Uganda tariki ya 5 Kanama 2023 kuri uyu wa 7 Museveni yatangaje ko bombi bayoboye ibiganiro by'amahoro byabereye muri Entebbe bikaba byanitabiriwe n'abafatanyabikorwa batandukanye uyu munsi ubwo ni ejo hashize ku gicamunsi byamenyekanye ko Uhuru yaganiriye n'uyu musirikare usanzwe amwita mukuru we nawe bahuriye muri Entebbe nyuma y'inama ariko byo ibyo baganiriye ntabwo byashyizwe hanze kuva mu ntangiriro z'uyu mwaka ushize hashize igihe gito abarwanyi ba M23 beguye intwaro General Kayini Rugaba yasabiye guhabwa umwanya ukajya mu mishyikirano asaba umuryango wa Afrika y'Iburasirazuba gukemura ikibazo mu butumwa yashyize kuri Twitter tariki ya 22 Gicurasi 2023 yagize ati kuba umututsi umuhema umuhima cyangwa umunyamurenge ntabwo ari icyaha M23 imaze imyaka myinshi ishaka ibiganiro by'amahoro umuryango wa Afrika y'Iburasirazuba ukwiye gutanga ubufasha mu gukemura ikibazo abatutsi abahima mu Burasirazuba bwa Congo ntibakwiye guhohoterwa ingaruka zaba mbi cyane ubu butumwa General Kayini Rugaba yabugeneye umuryango w'akarere ka Afrika y'Iburasirazuba mu gihe ibihugu biwugize byitegura kohereza ingabo mu Burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Congo kugira ngo zirwanye yitwaje intwaro irimo M23 Uhuru we nk'umuhuza nawe asaba impande zihanganye kugirana imishyikirano ariko akabanza asaba abarwanyi ba M23 kurambika intwaro bakajya gucumbikirwa mu kigo cya gisirikare cya Rumangabo ibintu badakozwa mu gihe leta ya RDC cyangwa Repubulika ya Demokarasi ya Congo ne itemera kuganira nabo ayo nguko David ya ngaya nguko ni ibivugwa ku mutwe wa M23 kuri ubu ngubu ibintu bisa nkaho tujye tuvuga ngo bisa nkaho byahindutse ugeranyije na mbere nta ntambara zikaze cyane nk'uko byari bimeze twumva ngo M23 irimo kwigarura ibice wenda ukumva ngo nabaza rero ngo yayitsimbuye aha n'aha yariri gutyo ni udutero tuba turaho ngaho gusa nyine biracyagoranye cyane mu gihe umutekano mu karere utagirweho n'ingaruka zagira ku bihugu n'ubundi bikikije Repubulika iharanira Demokarasi ya Congo aha rero ubwo ni ukuvuga ngo ya gahunda yo gukomeza gushaka amahoro cyangwa se gushaka igisubizo hagati ya guverinoma ya Congo na M23 aba bayobozi bo yaba Kenyatta Museveni na n'umuhungu we Kayini Rugaba babona nabo bunga mu bya inama ya EAC yavuga yuko bagomba kwicara bakaganira bagashaka amahoro ngayo nguko ubwo tuzaba tureba ariko ikibazo ni kimwe Congo ntishaka ibiganiro M23 ntikozwa kujya Rumangabo rero nibyo njya mvuga nti itariki wenda izagera noneho turebe icyo bita umuriro
ahubwo se niba umuyobozi mukuru Sultani Makenga avuga ngo nta gahunda yo kujyayo ndetse na perezida Yoweri Kaguta Museveni akavuga ati nubwo wenda urumva Kongo ikishaka nuko babanza gushyira intwaro hasi ibiganiro bikaza nyuma na M23 bakareba ibyigeze kuba bava muri Goma nabwo niko byagenze babwiye kuba zaganira nyuma biranga ari nayo impamvu yatumye bongera kuburira bakavuga bati tubanze ibiganiro fast intwaro zije hasi nyuma cyangwa tujye kuko abenshi bashaka no gusubira mu gisirikare bagakora igihugu cyabo bagasubira aho bahoze batuye reka wenda dusoreza amakuru yaca ahangaha hari inkuru da navuzaho yuko muri Vietnam abantu 8 bishwe n'imyuzure n'inkango ubuyobozi bwa Vietnam bwatangaje ko abantu 8 bapfuye bishwe n'imyuzure n'inkango byaje bitunguranye byatangajwe kuri uyu wa mbere tariki ya 7 Kanama 2023 aho ubuyobozi bwa Vietnam bwavuze ko imvura nyinshi yaguye muri icyo gihugu guhera mu ntangiriro z'uku kwezi kwa Kanama nyuma yaho cyari kimaze igihe cyugarijwe n'igipimo cy'ubushyuhe kiri hejuru ndetse n'amapfa adasanzwe mu mezi make ashize majyaruguru icyo gihugu cya Vietnam abantu 8 barimo abana babiri nibo bapfuye mu ntara z'imisozi miremire ya Ben Bay na Lai Chau na Son La ndetse na Tsai Nguyen ngaye nguko nyine nibivugwa reka gusa tutahitwa n'ubundi ku makuru aya makuru twateguye hariho umusirikare wo muri Kongo twatugiye imuri tutayivuze ushinzwe gukubita umwavoka akamukomeretsa ahangaha ngo urukiko rwa gisirikare muri Kongo rwirukanye ofisiye ufite ipeti rya major wakubise avoka uri mu kazi rwayikomeza hanyuma noneho kuri uyu wa mbere nibwo urukiko rwafashe icyemezo mu kubanza mu rubanza rwa avoka aregamo umusirikare kumukubita akamukomeretsa urukiko rwanzuye ko uriya musirikare ahamwa n'icyaha agahanishwa gufungwa imyaka 10 muri gereza no gutanga miliyoni 25 z'amafaranga akoreshwa muri Kongo nk'impozamarira kuri iki gihano hiyongeraho ko uriya musirikare yirukanwe Burundi mu ngabo major Rodi Kitwanda yaburanishijwe kuri uyu wa mbere ndetse ahamwa n'icyaha cyo gukubita no gukomeretsa Maitre Carlos Byamungu uriya musirikare yahamwe n'icyaha cyo gukomeretsa ku bushake no kurenga ku mabwiriza yashyizweho muri Kivu ya ruguru iyobowe gisirikare Maitre Carlos Byamungu usanzwe ari avoka mu rugaga rw'abavoka rukorera muri Kivu ya ruguru yakubiswe n'uriya musirikare amusanze mu kazi ko kunganira umukiriya we ubushinjacyaha buvuga ko uriya musirikare yitaga koloneli kandi afite ipeti rya major Rudi Kitangwa Kitwanda yaburanye avuga ko afite uburwayi bwo mu mutwe ko ibyo yakoze atabanje kubitekerezaho amakuru avuga ko avoka Byamungu yasagariwe muri komine mu mujyi wa Goma ubwo yarimo yunganira umukiriya we umuntu wambaye umwambaro wa gisirikare uranga ingabo za Kongo yamukubitiye mu ruhame arimo kunganira uwo mukiriya ngayo nguko ibyo muri Kongo yakubise rwose umwavoka ariko akavuga ko ngari ikibazo yifitiye cyo nonese ni gute umuntu ufite urwego rwo mu mutwe abimenya cyangwa agagumishwa mu nshingano yakaba yaradekaraye kera yuko afite ubwo burwayi cyangwa se n'izo nzego zikaba zarabibonye yangiza agasezererwa wenda yagakubita kandi nabwo hari aho agomba kujyanwa ngo ni ukuvuga ngo ni mu bitaro bishinzwe kubavura ya ngaye nguko David dusoreza reka dushimire abantu bose badukurikira buri munsi ndetse badahwema no gukora share hari umuntu ureba ikiganiro agahita gukora share akibwiriza abo bantu turabasuhuje ndetse n'abandi mwese muwa mwafashe umwanya wanyu mukavuga muti reka turebe amakuru atambuka kuri Bwiza TV nitwe niyo mwungiro David nanjye ni Fred reka dusuhuze hari abantu dushobora kuba twasuhuza mbere Chris Jenny Marie Goretti Sef Kungaruye François Xavier Singleton Dieudonné B&M bose turabasuhuje hari uwo bita hari indi mushuti wacu witwa Benita Gasore Matsibihugu na Jacqueline Gasasira witwa Karangwa Yire Epiphanie turamusuhuje na Jean Tuyishime Official Ntambara Alexi
Ya na Sef kungaruye wa muvuze reka tubashime aho bose turabasuhuje aho bari hose ariko tunabasaba no gukwe kujya mukora na comment yabaje bakora comment reka tubashimire by'umwe hariko cyane bikomeye cyane mukomeze kugira ibihe byiza ibiganiro bya Bwiza TV byo nakagaruka ndetse bihoraho icyuko ukihura nuko wa subscribe inze gusa uhita ubibonera igihe nitwe ni wonge Davide nanje ni Fred amazina turayababwiye koko bye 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 bye.